Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo, amahoro y'Imana abane namwe, mwebwe mubana natwe, mwebwe mudahwema kubana natwe kuri Dufite Imana TV, Imana ibahe umugisha, Imana ikomeze ibagire neza. Turi mu gihe cyo gusoza umwaka, hasigaye iminsi itarenze 3 kugira ngo dusoze umwaka, kugira ngo iminsi itarenze 10 kugira ngo dusoze umwaka. Ndumva kuwa kane azaba ari Noheli, Yesu azaba yakuvukiye mu mutima wawe, Yesu azaba yabanye nawe, Yesu azaba ari kumwe nawe. Reka nkubwire, ongera ubane n'Imana bundi bushya, ongera ugirane isezerano n'Imana mu buzima bwawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Turishimye cyane, turanezerewe, tubashimiye uburyo mugenda mubana natwe kuri Dufite Imana TV, mudushyigikira, mufatanya natwe ivugabutumwa. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha, kandi Data wo mu ijuru akomeze abishimire mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Aho muherereye hose mbasaba umugisha ku Mana, Data wo mu ijuru akomeze abiteho, Data wo mu ijuru akomeze abahe ibyo mushaka byose, Data wo mu ijuru asohoze amasezerano ku buzima bwanyu mu izina rya Yesu Kristo. Reka dusome ijambo dusanga muri Matayo, ni igice cya mbere, turasoma n'umurongo wa 20, tuze gusoreza ku murongo wa 24. Haravuga ngo, Matayo igice cya mbere umurongo wa 20: akibitekereza, marayika w'Umwami Imana amubonekera mu nzozi ati: Yosefu mwene Dawidi, witinya kurongora umugeni wawe marayika Mariya. Dusubiremo: akibitekereza, marayika w'Umwami Imana aramubonekera mu nzozi ati: Yosefu mwene Dawidi, witinya kurongora umugeni wawe Mariya, kuko imbuto imurimo ari iy'Umwuka Wera. Azabyara umuhungu, azamwita Yesu, kuko ari we uzakiza abantu be ibyaha byabo. Amen. Imana ishimwe. Iri ni ijambo ry'Imana dusanga muri Matayo igice cya mbere umurongo wa 20, ngo akibitekereza. Umva Yosefu yariho atekereza uburyo bizagenda, uburyo azahura na Mariya, barangiza bakabyara badahuye, barangiza bakabyara batabonanye, akumva ni ibintu bidashoboka. Ariko ngo marayika w'Umwami Imana ngo aramubwira ngo: yewe Yosefu we, witinya. Imana ishimwe. Hari isezerano riri muri wowe, hari isezerano Imana yaguhaye. Reka nkubwire, hari isezerano Imana yaguhaye mama, hari isezerano Imana yaguhaye papa, hari isezerano Imana yaguhaye wa mukobwa, hari isezerano Imana yaguhaye wa musore. Ngo Yosefu akibitekereza, ntabwo yari azi uko bizagenda, ariko ngo marayika w'Umwami Imana ngo amubonekera mu nzozi ari nijoro, ngo aramubwira ngo: yewe Yosefu we, ngo witinya ngo kurongora Mariya, ngo kuko ari mwebwe hazaturukamo uzacungura isi, uzacungura abana b'abantu. Imana ishimwe. Ngo niho azaturuka Yesu. Imana ishimwe. Ngo Yosefu arangije ngo aryamana na Mariya, ngo arongora Mariya. Ntabwo bigeze baryamana, no, ahubwo ngo yarongoye Mariya, ngo umwuka w'Imana ubazaho. Reka nkubwire, umwuka w'Imana ukuzeho, umwuka w'Imana uze mu buzima bwawe, umwuka w'Imana uze mu kazi kawe, umwuka w'Imana uze mu bana bawe. Ngo Yosefu akibitekereza, ngo marayika w'Umwami Imana aramubwira ngo: Yosefu we, witinya. Ese mama, ni iki gitumye utinya? Ese wa mukobwa, ni iki gitumye utinya? Ese wa musore, ni iki gitumye utinya? Papa, ni iki gitumye utinya? Uwiteka ari kumwe nawe. Ngo Yosefu, Imana ishimwe. 21, ngo azabyara umuhungu, amwite Yesu, kuko ari we uzakiza abantu be ibyaha byabo. Nta kindi Yesu cyamuzanye, cyari ugukiza abantu ibyaha. Nta kindi cyamuzanye, cyari ukugira ngo acungure umwana w'umuntu, akwitangire, anyitangire, aducungure. Imana igucungure, Imana igucungure mama, Imana igucungure papa. Umwaka tutarawusoza, Imana igucungure mu bawe, Imana igucungure. Ibacungure muri famille yawe, Imana ibacungure. Ngo ko ari ukugira ngo acungure umwana w'umuntu, amukize ibyaha. Imana ishimwe. 23 ngo: "Dore umwari azasama inda kandi azabyara umwana w'umuhungu, azamwita Emmanuel," risobanurwa ngo Imana iri kumwe nawe. Uri mu bibazo, Imana iri kumwe nawe. Uri mu makuba, Imana iri kumwe nawe. Reka nkubwire, uyu mwaka Imana iri kumwe nawe, nubwo tutarawusoza, ariko Imana iri kumwe nawe. N'undi mwaka izabana nawe, n'indi myaka izabana nawe. Witinya, Imana iri kumwe nawe, Imana iri kumwe nawe, Imana iri kumwe nawe. Niryo sezerano Imana iguhaye, niryo sezerano Imana iguhaye. Witinya. Tugiye gusenga Imana. Imana iri kumwe nawe. Haleluya. Imana yabwiye Yozefu, aravuga ngo: "Witinya kuko ndi kumwe nawe." Haleluya. Kandi muri wowe na Mariya niho hazaturuka umwana w'umuhungu, kandi muzamwita Yesu, niwe uzacungura abana b'abantu, niwe uzabakiza ibyaha. Reka nkubwire, dushimiye Imana ko Imana yohereje umwana wayo kugira ngo aducungure, kugira ngo adukize ibyaha byacu. Reka dushime Imana. Urakoze ko uducunguye, mu izina rya Yesu, amen.